Niba ukurikirana imbuga nkoranyambaga, uyu mukecuru nta kuntu waba utamuzi. Ngewe ubwanjye ku mutima wanjye, iyi radiyo izigiye igihe, ariko hari ntashonje. Nyakubahwa Paul Kagame, bayobozi mwese muri kunyumva, banyita Nyiramajyambere Esperance, umwana w'umutwe, ariko mwarakoze sinkinyagirwa. Ariko noneho kandi mukomeze mukorane umuhigo. Intwari ni nziza, ntabwo yiganyira, yishakira inzira. Uti murebe ukuntu aba bashigajwe inyuma n'amateka babona amafaranga yabo y'icyuzi barayakobokeye, ariko kuki twayakobokeye mukanga mukayarya, ahubwo mukayasindamo mitsingi? Ndarangije, mwana w'abega. Abenshi bahora bumva ngo amafaranga y'icyuzi, bakibaza ati: "Se icyo cyuzi ni ikihe?" Turi hano ngo tugusobanurire byose. Aho ubona ni mu karere ka Rulindo, umurenge ni uwa Base, akagari ni aka Rwamahwa, umudugudu ni uwa Kiruri. Muri rusange aha hantu muri kubona harimo amazi, ariko hagiye haciyemo utuntu tw'uduterasi. Aha hateyemo imigozi y'ibijumba. Aha ngaha twegereye abaturage baho, batubwira ko ariho hahoze harimo icyo cyuzi, ariko ubu uyu munsi icyo cyuzi baragisenye nyuma y'uko koperative yaracyubatse yaje guhomba. Ubu ngubu basigaye baritereyemo imigozi y'ibijumba, namwe murabibona ku mafoto hirya. Ahandi harimo icyayi gusa. Hari icyuzi muririmba, ubu hasigaye hitereyemo imigozi y'ibijumba. Nyuma y'uko Nyiramajyambere Esperance avuzwe cyane ku mbuga nkoranyambaga kubwo gusaba ko yahabwa amafaranga ye y'icyuzi, umukobwa we Mutuyimana Console yavuze ku buzima bw'umubyeyi we, anahishura ko yitabye Imana mu mwaka wa 2023, akaba hari inyuma y'uko abonye amafaranga y'icyuzi. Mutuyimana Console avuga ko umubyeyi we Nyiramajyambere Esperance yitabye Imana afite imyaka 43. Yitaba Imana ku itariki 13 Werurwe umwaka wa 2023. Icyo gihe yari inkuru mbi ku muryango wabo, kuko yitabiye Imana rimwe na papa w'umubyara, aho abo bombi bashyinguye tariki ya 14 Werurwe 2023. Mutuyimana avuga ko amafaranga y'icyuzi bahawe mu kwezi kwa Gicurasi, nyuma y'igihe kinini bayishyuza, hanyuma Nyiramajyambere Esperance yitaba Imana mu mwaka ukurikiraho muri Werurwe. Mutuyimana avuga ko bari baribumbiye muri koperative bita Turengere Ibidukikije, babumbaga amashyiga ya cana rumwe ndetse na hisha vuba, bakaba bari barabumbiye muri koperative kugira ngo biteze imbere. Ubwo iyi koperative yatekerezaga ubundi buryo, icyo gihe batekerezaga uburyo bwo kwiteza imbere, batekereje ku butaka bari barahawe na leta. Icyo gihe batekerezaga uburyo babubyaza umusaruro, ariko hagati y'ubwo butaka harimo icyuzi. Mu kugerageza kubyaza umusaruro icyo cyuzi, batekereje uburyo bwo kugura umurama w'amafi ngo batangire borore amafi, bihaze mu biribwa ndetse babone n'indyo yuzuye irimo n'inyama z'amafi. Nyuma y'uko bari bakataje mu mushinga wabo wo korora amafi, haje kunyura umuhanda, hanyuma cya cyuzi baragisenya, nuko bababwira ko bazabishyura amafaranga y'ingurane. Nyuma y'uko bemerewe kuzahabwa ay'ingurane, hatanzwe icyiciro cya mbere, ariko abari muri koperative Turengera Ibidukikije ntibayabona. Icya kabiri nacyo biba uko, icya gatatu biba uko. Nuko Nyiramajyambere abona ko bashaka kubambura. Ubwo yabonaga itangazamakuru ryari ryaje mu birori byo gutaha inzu zari zarubakiwe abatishoboye, nibwo yatangiye kuvugana naryo asaba ko bakishyurwa amafaranga yabo y'icyuzi kuko bayakobokeye. Nyuma y'igihe amafaranga y'icyuzi baje kuyahabwa mu cyiciro cya kane, bahabwa amafaranga yabo yose uko yari miliyoni 5.5. Yitabye Imana amafaranga ye yarayabonye, ndetse yari yamaze no kuyaryaho. Nyiramajyambere Esperance yitabye Imana azize kanseri y'umwijima. Uyu yari umumama wareraga abana batanu n'abuzukuru bane, bose hamwe bakaba bane icyenda, akabatunga wenyine. Mutuyimana Consolée, umukobwa wa Nyiramajyambere Esperance w'imfura, avuga ko umubyeyi we yitabye Imana nyuma yo guhabwa amafaranga y'icyuzi. Reka twihanganishe umuryango wa Nyiramajyambere Esperance. Wakoze kubana nanjye. Kanda subscribe maze ufungure inzogera kugira ngo udacikwa n'andi makuru tubagezeho umunsi ku wundi. Iyi channel yitwa Rukezo. Njye mpamagara Gustave, niko nitwa. Ciao ciao, hasta la vista.